shashi ndakwiyamye wa mugore we ndakwiyamye umva ibisabira sabirana nimbwa zashingiye mbwebwe kandi nago ndimbwa nanugo ndini mbwebwe uzabaze yego ese budya nokuteye reka nigendere nuko nese nteye gute mwega muzajya murera ibirumbo nemara kwera ibirumbo muze mwitakana abantu aba ko genda yubimbwira uri wanye nawe nyigutere ki uvuga batarabona kwagenda namabona mabe ngamije ngami Rwaro none rusige rutanumva we ngamije ndakumva kumvira ijeri vaya tujye inama tambe kirele zaje ha ndaje umbwire nuko nsigaye mbona duhuzwa no kuntu ye iyo muharurutswa abantu mutanya kubona barahindutse nahindutse ntese Aha, mbwira icyo wanshakiraga ibindi tubyihorere. Ariko ngame. Ubona nzashobokana nawe? Sazwa niki gushobokana se ari ikibazo dufitanye. Ngame. Shaka amafaranga uhahira urugo. Ariko so amafaranga arava hehe kuko nawe ubibona. Urambaze se Ngame ntutume mvugishwa. Urambaze wowe ntago ntabwenge wagira shakisha nk'umuntu w'umugabo nyine kandi umenye ko nshaka no kunywa gacupa ariko kusigaye kunza amafaranga cyane usaye ufite inyota nk'uwa mizi pasi iyo muco wadukanye none nibwokoke umva ngame sindi kuburana nawe cyo ngutumye na amafaranga amafaranga asubarava hehe urambaza nk'ukura amafaranga shakisha nyine nk'umuntu w'umugabo Ariko ubwira ko kuba umugabo ari ukwigendana amafaranga ntabwo wanashaka ntuyabone. Ese kuba umugabo ntabyuzi? Ibyo byose urabimbaza ngo ndumuntu. Nese wundi kuba umugabo ubona ntari we? Arabura iki? Umugabo n'uwita ku mugore w'agahora asa neza. Ariko uretse ko abantu mutanyurwa, ubundi we wagira ngo urasa nabi. Yemere mbese. Sinsa nabi sino wowe wabinkoreye. Kuki cyawe nzisi? Ushatse kuvuka mu rugo ntacyo maze. Ubundi so maze iki? Sibyo kukubona mu bipanaro n'ibishato ubundi maze iki hano? Nzi imbere se? Ngomba kuyahiga. Ndabona amafaranga rwose wagira ngo nwaya gutu. Bitanu tagira ngo ni kaga ngo ujya wizanishwa. Aha. Chika, kigenda gitambitse irenge ajya ngo cyarwaye mvunja. No mana yanjye. Hundu y'abantu bambonanye ndi kumwe na kiriya kintu bavuga ngo Yeah, I'm gonna go back.
Ashamu ibyo bifu byanyu. Uje inkuru utagira impuhwe. Ajya afite umutima w'inyamaswa. Ariko. Sehe niyo kwanyurwa imfura. Ndayijyanye ni hahandi. Ariko aho wahenewe. Ndagutwaye rwose. Yewe njya kugukemuza ibibazo byo kwa mukuru. Ndiko mu matito. Karama. Aya masaha yene muterazi icyo urabiba byagenze gute? Narindi mu kazi keshi yo. Reba Tito. Kandi zihe ne bazaziba. Tito se bundi ariye. Papa, ya hene nayo mbona. Ntumivira. Ubwo bazijyanye. Za biturusha ngo ni inkuru tujye kureba. Ninga mije. Ya papa. Dia, karibu ngwino duteze imbere. Ese burya nime mucururiza aha? Yego sha, aha dutangiye kwacururiza vuba, twacururizaga mu nzira. None byabaye ngombwa ko dukodesha hano. Maze biranshimishije. Uzi ukuntu nishimye kubabona mwarateye imbere mwaravuye muri bya bihe. Ese kutamubaza icyo tumuha? Tuguhe ikirata. Ndashaka inyanya, injanga za 200, ubunyobwa, ifu y'ubugari na mariti. Reka mumajye kuzana indagaro sanzaragiye mu rugo. Sha, Tigabi, narakubuze ngo mbuhe amakuru ya Solange. Yabaye iki? Solange aratwite, none agiye kuyishyingira kwa Patrick. Yewe, sha, njye sinjya amenya nk'ibyo. Ko mba nibereye mu mirimo y'iwacu se nabwirwa n'iki? Sha, wowe warakize nani cyabikubwira. Ari umva, Boniface na Patrick baje nyine bamaye amafaranga ngo ujye kwirukana Solange. Ndagenda ndamwirukana ndanamukubita ariko yanze kuhava. Ese sara kuki uri umugomo ubwo se kuki wafatanyije na wabona ifasi kumwirukana koko? Bamaye amafaranga menshi ubwo se ubwo bari kumuha amafaranga agiye nkayanga. Reka reka jya umenya ko amafaranga ari yayoboye. Shangabe ndabona mama wawaje nzakubwira ubutaha. Tinze se bana ba? Oya ntabwo utinze. Sha. Hello, Shere. Swanje Deva, Sura, kumbu nawa ya gachechu. Usikuna nisiko vya gusazari imiaka. Siku mbira nabi na posichi. Kira nabi. Mariko. Na ngume higa ya kupu. Esu urachanyita, Shere. Agenzwe n'iki se muko nako mugore ayo ngiye kinama wangire kujya gushinda ku bandi imana yabikoze ndo kwa Patrick niyo makuru arunzaniye se
None. Eh, nimbari warunzaniye ngaho genda rero ndayumvisha. Cyende, nese uko nyemeye ko zimfasha urimo napasha ubu inze ya ruhira kunyica utigaramiye hangaha. Nese umugabo wawe yamugaye. Uze ngufashe. Yego menye ko umugabo wanjye nyawe ari weho. Kwanku iki? Ninjurana nawe se. Nini? Ariko nkwita inda yawe. Kera bamugore we ugabanye imitwe. Utwite inda abantu babiri. Kuba waratekeje kujya kwa Patrick ukajya yuko umugabo umbwira byumvikane yuko inda ari yo yiwe. Kuki se wayabyemeye? Yabyemeye nacyabaye. Inda ni yawe. Patrick ntigeze ntirinda. Umubwire wa mugore. Vera. Atagira n'umuntu ugusanga ahanga. Kandi bibaye byiza. Iki kirenge. Cyabo bwa mbere n'ubwanyuma gikandagiye hano. Kuronya kucyatambagiza cyatambagiza kihaza. Zagifatira umwanzu kabiri gatatu mvira hanga. Mvira hanga ugenda. Nese ndagira nta kimari. Kiki se? Unkorera iki? Arampingiye se. Eh? Ako bijye kuba ari nge muri kuyaha nimba umwana uko ari uwanjye. Ukampemba. Kugabanya mitwe mwabaye mute. Sajya mwinye bujya mwiyandarika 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 birangaha agenda. Birangaha agenda. Kobwa bibura buryo bataye ubwenge. Uzajya mugenda mwiyandarika ku gasozi mubikwiragiza roho hose mwanditse abagore b'imidugudu.